Wirukanka wagasaza we nk'igisambo, uribye. Uriya mwana, hunga, hunga, gasapa arimo kuza. Gasapo uzabigenza bite? Hunga, fani yaje wa kintu. Eh? N'imana. Oya, ntumbwire ko ari we. Mukomwo, reka kwirukanka cyane sha, utazafungura wa mugabo. Oya, ariko njyewe buriya baransuzuguye, bariya abana baransuzuguye. Eh, uriya mwana ansuzugure, nta soni. Dusubira mu kabari se? Ajya, ntabwo twishyuye sha. Ko Mariya yanatwica neza neza, yanadukumbura. Ntabwo twishyuye. Ariko amacupa abiri ni ayawe, ubyibuke. Rimwe ni iryanjye, abiri ni ayawe, ugomba kuyishyura. Oya, tugende turibushyira twibukiranwa. Aha, namwe abiri guze utaza ku Ahubwo nze nanywaga icupa nywere, si ntego kwishyura byagenze ute? Ni ukugotomera. Uvuye muri izi karitsiye? Ibyo mu rugo sinabura kugenda. Umuntu w'umukobwa ageze amasaha akizerera mu muhanda, nta kazi ufite. Ariko muri iyi minsi barakwirukanye muri kampani? Mbwira amagambo, ahubwo mubonye nagushakaga. Nshakira iki kandi ntare utari wabikunda n'umwanshi urabishe nawe, ubwo nshatse ari uko umbonye. Nari kuza Mbwira rero. kuko ahantu nari ngiye, ndavuga ati nimva ndahita nza kukureba. Umuriro uko nshakira iki? Nshaka ko ndeba mfite ibibazo, mfite Umukobwa ikibazo mwiza. kindemerera. Umukobwa mwiza azajya agira ibibazo, ukareka niba ugiye nko kubyara impanga benda abandi abakobwa bagomba kugira nk'ibibazo, ukareka abandi bafite nk'inda, hari ibindi bibazo wagira. Icyo nicyo kibazo cyawe. Nyine ikibazo ufite ni ikihe? Nuse usubize se, ni Prince. Yakwibye tena? Prince ajya yiba? Ah, Prince nyine. Mbabwire, Prince yaranyanze, ndagerageza buryo ki, ndagerageza kuri Amabere yikoze nonsa, Prince yakwanguka waba uzi ko ni nk'uwo wakumva bari kumva ngo nanjye namwanze arababara. Ubwo se yaba ababaye nuko namwanze cyangwa nuko byaba bisuzuguritse? Si ubwo uri guseka icyo uri kubona bisekeje? Uri sérieux, Prince yakwanze? Sérieux nyine, uzi ukuntu mwinginga, mugurira gift, Uzi ndamuhamagara buri mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Ni kereka nimba ari stress ushaka gusa n'ubundi guhora wi Prince. Uzi Prince umushaka yi Chakoza kare kari amafaranga, amafaranga abona amafaranga umushaka, ko n'amafaranga agira. Ese urukundo ni amafaranga? Nyine kereka wenda aribyo ushaka kuri Urukundo Prince. ntabwo ari amafaranga. None ni igiki kindi washaka kuri Ndamukunda. Nk'uko ndiri. Ndamukunda gusa, ariko numva mukunda. Reka nimushaka kumujyana ikuzimu, Prince si wamukunda ngo umumaze iki? Se ngiye kuzimu igihe tumaze tuziranye, uzi ko ngiye kuzimu koko? Wajya bajya uzasa za nijoro tuba turi hamwe. Nanga ngiye ibigambo ugira, kandi ndi kubona deal ugiye kuguta azayishobora. Deal y'amafaranga, harimo amafaranga aho. Mbese njye Bitamba muzima. harimo Bitamba muzima, ibindi bita birangiye amafaranga. Umva mubwire, nshaka ko umuntu uri gukunda na Prince ubatandukanye. Arahari hani? Nzi ko Prince ari chéri wawe. Ntago mbizi, niba hari uwo nshaka kunekera. Prince ikibazo agira abakobwa benshi, njye sinamenya ngo akunda umuntu. Uwo bakundana wese utari njyewe nyine. Eh. Ujye ugenda wese. We nzababona bari hamwe atari wowe. Ujye uhita ugenda umubwire turiya mukobwa ni inda, yarwaye sida, arwaye mburugu. Bwira amafaranga aza ngo ntangaye, ubundi rero ukuntu nibwinjire mu kazi, ntitaye kuvuga ngo ni iki cyangwa ngo ni Ese ibiki. ubwo urukumva narenze 1000? Arakaraka 1000 sinjye nakorera iki, ubwo umenya ko maze kuba mukuru, 1000 kari cya kera tukikorera amatafari bari Ese kubaka. ko mbere naguhaga desa, mbere naguhaga Nyine desa. narakuze. Gukura nose se ngo wahe Uzi 1000? ko mu byiza hano Ko nabuze 500. Uzi ko mu byiza ari 3500 hano umuntu ari kwirirwa ari guhinga. Nyine nawe nubikora neza nzakongerera, nzaguha Basi 200 mpereza cyangwa 3. Mpereza basi cyatanu. Ndaguha 1000 mwana, ntukajya umvugisha cyangwa mbihereza abandi. Ayaga wamwe, reka njyewe kiza Prince we tunaziranye. Nagenda nkagahereza na Jimmy, Jimmy subiza Haya, inshuti yanjye. baraza bakagukorera nk'uko ubishaka. Reka Prince nuko ajya dushwana njyewe n'inshuti nahita mwinjirira byoro. Umva rero ukuntu njyewe nawe ubwo ntanabikora. Njye nshakana na yewe nkavuga ati Prince abo bakobwa bose bazongera kubonana hamwe nawe ukunda kujyamo bafite abandi bagabo nkamuteranya. Mva nkubwire, nanjye amafaranga nyabona nayavunikiye, utazanzana wabyo ndi by'imitwe yawe cyagendaga nguhereza amafaranga ukayarya nkakwihora. Karakabona ubona akazi ni Nagusanga no akazi. mu nzu ya mama nkakuniga pe, ni ukuri kw'Imana. Yes, ushaka Njyewe ibyo kurwana? None se nutabikora neza wibwira ko njye nzakurebera izuba? Kandi nzabikora kuko si ibyo byo kumuteranya nkavuga ati Prince njyewe mbaga nkabyivangamo, wenda bari abakobwa bakundana bose bigapfa gusa. Njyewe nshaka Wewe wumva urangiye umupangu wanjye. Noneho nubikora neza, urumva? Cyangwa aho tube turi gukundana nta mucimbo utari gukundana na Prince muri iyi minsi. Njyewe ubwo ujya ubona nakwemera. Aza Prince andusha. Urusha ubwiza. Okay, nta kibazo, njyewe n'ubundi nawe nshaka gukundana nawe, n'ubundi n'imiruho weho w'imbere. Ushatse kuvuga ko njyewe ndi umuro? None akaba ari kukwangira ko niba utari umuntu. Kugira amagambo. Oya, njye ariko ibyo Njyewe nyizeza ko- amafaranga. nyizeza ko Yampereza ubikore neza. yampereza cash. Ese ntabwo wareka nkayaguha nimugoroba? Aya, mpereza amafaranga yanjye hano. Yampereza mu ntoki. Oya, ntabwo nyaguha cash, njyewe singendana amafaranga cash. None ko nta telefone mfite ngenda bigenza. Okay, yashire kuri kode ya korode, ngenda ajya kuyafata. Yandike 10 na unanyereka mesaje 12. Si ubwo ujya ubona nakwiba? 12 21 3 4. Amazina ureba ko ari korode, uhita uyanyereka. Ubundi njye mfite ntangira akazi, ubundi niko kazi ukundi mba nararemewe. Ubundi njye ndimanuye kuba gutandukanya abakunda. Irindi rya kabiri ntayo ngayo. Ubwo njyewe tuzabonana, uzabona nabikoze njyewe, nta nubwo uzarinda wambwiriza. Ntari bijya kuryamo indazi nimugoroba njyewe. Nawe indazi nawe nsigaye njya mu bakobwa. Ukagura indayi igiwe. Narakoze nyine. Oh, yewe. Fanny! Fanny! Bari kumpamagara. Uzoza utuma mpamagara inshuro 800, ntabwo uri kunywa. Yego, amana bitese. Waje ryari? Bite byikise mbite. Nje mu kanya kashize, ahubwo se uri wagiye he? Mva rero ikintu nagushakiraga mwana wanjye. Ikintu nagushakiraga kibi. Sinzabone umusore hano muri uru rugo. Kubera iki papa? Nje sindi busubiremo ico nico kubwi, sinzabona umusore hehe hano. Uwo nzo kubonana nawe nzahita mbica. Hano ko mfite izambuse zo yo kubahambamo, ni vuba vuba mba nihuta no guhita mbahamba. Imyaka mfite ntabwo byemerewe ko nasirwa n'abasore. Nje rega ntago ari ico guca abasore ni ikintu uko nda ntakongera. Abasore bo muri uru rusisiro rw'iwacu nta n'umwe nshakamo. Tibazunsuzugure ngo banjanire umukobwa w'inzobe guca. Yego karinje mugabo ufite umusore nakunda umusore nako inkumi y'inzobe. Ubu hano muri Keretse urumva bonsuzugura bakaza bakanjanira umukobwa. Aya tibibaho, umuntu njyewe nshaka umusore w'i Kigali niwe kujana kandi. Umusore w'i Kigali namukorahe papa muri iki cyaro? Ntarusoni se? Ubwo ntarusoni ubwo kunshogoranya nje nkubwire guco. Ugomba kuzana umusore wa he uvuye he? I Kigali. Nakunda umusore ntakunda ko ntabwo byakunda rwose. Ako kugiye kunsubirishamo ibintu ndi kukubwira, ibintu nakubwiye wabyumvise. Ni Kinyarwanda si Kinyarwanda. Muvuge mu Giswahili. Ninataka musika kutoka Kigali. Musika ni umuhungu ni umukobwa. Urumva? Uturutse i Kigali. Wabyumvise? Hato ntazabona utu dusore turi kuguhombanyiriza mu nzira hariya mu bigori turi kuguhombanya. Urumva? Ariko papa rero ntabwo nakundana n'umusore w'i Kigali se twahurira hehe muri iki cyaro? Ako se ntaruzoni. Uzoje gusura na bashangazi wawe, zo kujana kwa ba Sentuzi Nyaruguru tuye Kigali. Naho no kujana wagerayo ukareba umusore mwiza kandi ufite imodoka w'i Kigali, urumva? Akagukunda akakujana. Gico nkubujije ni umusore hano muri uru rusisiro. He? Ndaku ziransoresore njambo nta muhano ziri guhombanya udukobwa ku muhanda akazibona guhura nazo mu nzira ntazo nshakana. Sinzamubone na hano n'umunsi uko nje mbabonye n'ugwita mbahinganya neza neza agafuni mu mutwe pa mugahita mupfa ngahita mbashingura mu sambu yanje. Ni vuba vuba kandi sindi busubiremo ngewe ndi mwene Kamari. Urumva? Ni vuba vuba cyane. Kandi buriya njewe sesemigeza bigeza. Urumva? Jewe ngira uburakari bubi cyane nohita kwica karangiza neza neza. Urumva? Ese uwahamucyara afite amafaranga ari ikibazo? Urumara njyewe ntarusoni. Ako kuhagira ntabwo nzi njewe. Ninje gasapo reba ninje uri kukuvugisha yemwa. Kuba wagira ngo baguhinduriye. Ninjewe. Tukajunsubirishamo. Urumva? Kandi ubwo nanzuye na byose nabishiza n'akadomo nta musore nshaka no muri uru rusisiro. Udaturutse i Kigali ntawe nshaka. Kandi gira genda urebe ko nta bigori birimo. Nzajyana uwo ntakunda nta kibazo. Ibyo byose uzi ngo birandeba. Nje nshaka waba utamukunda waba umukunda ibyo si binde, ugomba kumushaka uturutse i Kigali. C'est vrai. Reba ko ibigori birimo kandi urebe ko wa Birahari, ngwino rye byanahiye. Wabitogosheje se? Yego. Birimo amavuta, ibigori birimo amavuta. Kanze ndebe, kanze ndebe. Aho yaboneye ibiceri ko kangerageza nyagwariye ubundi izi saa sita ariyora burara. Ninde mwana? Nimerano bro, nimerano. Merano, injira nabi mwana. Injira nta kibazo. Wagira ngo ni ubukomange bwami ndake. Biteze? Ni fresh. Neza. Amahoro kabisa. Meze biteze? Amahoro kabisa. Fresh. Sigaye umeze neza kabisa. Meze gute se wa? Ibintu byakomeye. Ibintu byarakomeye. Ngo amakuru se? Cyane meza urebye nta bibi kabisa. Meze neza. Nawe watembera gake gake. Ndi gutembera kwagira se nukiba muri no quartier. Wese mba mari se nka wamburiye. Kuri umuntu wanjye ubizi wamburiye he? Ndi umuntu wawe da. Umuntu wanjye cyane. Koko uvuze ko niko. Umuntu wanjye cyane shamera amakuru se. Soga ni zose. Siga Sigafatira akabyere n'akabenzi kugira. Jyana biri kunyitaho nka. Jyana byina biri kunyitaho. Ibyana byinshi cyaze pe. Wemo kimwe se? Oya nta by'ibyana nkeneye ariko uri mu basore baryoshye. Ni uri mu basore baryoshye pe. Urucabana ingeso subizi se byo ni urucabana. Kuko icyana. Oya ntabwo ari iby'ibyana nkeneye igihe. Nuko navuze ngereka munyureho ngusaba agaserivisi. Kahise kandi mwana wa mama. Subizi se. Ubise ko ntacyo wambura. Ntacyo nakubara nk'abajene kandi urabizi. Sinabura serivisi ibyo aba yatetse. Sinakubwira ngo mpa ibiceri nawe ndabizi nubwo uba uryoshye nk'ukuntu ariko ntabwo nagusaba ibintu by'uduceri n'ibiki. Utese mwana wanjye. Gusa akanayo ngusaba serivisi koroshye kabisa. Nta kibazo mbwira cumbi byari dutere niba nabyemera. Ureba kiriya kibebi se. Kibebi tumaranye iminsi turi kurorokoro. Cyaheze mwana. Ushaka kukimbasa se? Ntaho se mwana. Cya Keza. Ushaka kukindamo se? Keza se nawe uzi? Ushaka umuntu muntu waheye. Ntabwo ari kumubota musi wawe hano ufite bose mani. Abantu ufite bose ubu ushaka abandi. Ni cyaheze. Oya ntabwo ikibazo ari icyahe. Ahubwo nyine Keza umwe niwe ndi gutereta umwe Keza haruguru. Reba haruguru y'umuhanda. Hari abandi kuri boutique supermarket. Ah kuri kiriya supermarket. Ga supermarket? Hari hirya no kwa Damascene. Uyaze. Kirajyana icyo ndi kwitaba. Cyaka ari cyiza. Semeze neza. Ye shaka umwana se. Ngiye ko mugiye gukora ubukwe mwana. Ngiye ko mugiye gukora ubukwe. Twari dufitanye iploti. Yari afite kumusura. Ntabwo yabizi ntabwo navuga ngo mujyanye kwa mere. Mujyanye kwa mere ntabwo nabona uburyo nyine nawe urabizi nk'umugeni. Igikembamo. Urumva nyine nta kintu nshaka nagira ngo nyine nize geto byibuze nk'isaha. Kaso bizi kidahigeze ko ndi umunyabusiness mani. Ndabizi mani waba hari ikibazo. Hari ikibazo se uranshira ngangahe rero? Tushije ku meza angahe? Angahe turebe byarengeye babizi byinjye mbibare mu mafaranga my brother. I'm telling you. Amafaranga ni amafaranga, iby'amafaranga ni amafaranga. Iby'umuntu n'iby'ubu. Wabigize brage man. Oya ntabwo ari brage. Njye mbwira ufite mangahe? Yiki se? Agacupa se? Cyane. Agacupa. Oya unyishyura mama nyishyura. Kugira ngo nize akagetora none ukwishyura. None se subize man. Subize man. Shaka abanyabrage man ahubwo. Urareba turaga saa 8. Reka saa 9 arabageze mu isaha imwe yonyine. Isaha imwe. Isaha imwe angahe? Sikubizi man ko nta kintu nagwisha nta mafaranga mfite man. Naga nakunda rero tusangira byeri twasuri Suri seriye man. Ndi seriye man ese ubonye ibyo ndi umuntu amwishyura iki? Imana yanyandikira umusenzi. Mujene wawe mani kugira ngo isaha imwe mani banyishyura mani amashuka yanjye iwanjye muri sawa. Oya amashuka yo kirakemutse basi ndayamesa. Nabizi kuri yamesa. Ese n'inzu urayimesa? Ese inzu ndabanyitwaye iki mani? Ndayihomora se. Ntabwo tugiye gukubita ibikuta. N'imyaka uza ukamagira iwanjye ugatwa nabona n'amafaranga. Uje uzambarira iwanjye urahasigaga urahasiga iki? Reka nkubwira abizi abajene tuba. Aye ibyo bajene bro ntabwo bivamo. Ntabwo bivamo. Na lodge umuntu arayishyura, hotel umuntu arayishyura, icyumba umuntu niba ari isaha turabarana. Nasema ntabwo wanyaka service. Nese ni serivisi cyangwa ni hari serivisi hakaba no gusaba ikintu cya nyacyo. Ni serivisi uri gusaba. Inzu iyo irimo isaha yose aba ari iyawe. Iyi ntabwo ari serivisi. Fasha mani, abizi nta kintu naguhisha. Byibuze wenda hari igihe wenda twanakubita nanjye mfunzemo n'ako kuma kamwe. Tuzakubitana nta kibazo, tuzakubitana mani. Iyo mikino nawe yanyikira ngewe, shyira hamwe amafaranga. Man, nkwishyure geto man, isaha imwe man. Ufite uruvenisi. N'imyaka- Ruveni yese njye nishyura angahe bro? Nese inzu Njye nishyura angahe? Ngaho mbwira, inzu yishyura angahe? Aho naba nishyura yose birakureba, ariko njye ni uruveni wari ufite. Se man, Yewe nshaka mwe nzagaruke ejo. Inzu man, kuntu izi isaha imwe man, ngakora ibyo nkora isaha imwe nkagenda. Nese wowe nkubaze man, iyi nzu imazemo imyaka ingahe? Hari n'imyaka 2 imazemo. Birakureba se? Ntiyanjye se? Si yawe ko Urayikodesha. Urayikodesha. Ndayikodesha. Nese hashize iminsi ingahe man? Nawe ntabwo ajya gutira korode inzu man. Nese izo story ndaziyobewe man. Niba najya kuzitira uzabaze ko Waramwishyuraga se? Uzabaze ko namwishyura. Ufite ko namwishyuragamo birenze. Muri musaza, ahubwo byibuze mfasha nanjye, byibuze nibwira agaceri Ufasha nzavuga ati turashonje. Prince wankoreye Ufasha umuti. turashonje. Genda mani, yambaye urwicana kindi kiza kizanga. Reba ziranyashe man, ngiye gutunga. Abamu zamaze. Ese njye Zamaze. Urambaho se? Turamusangira. Menya ngo uryamye hano nanjye ndyamye hano. Urumva bishoboka man, Prince? Eh? Urumva bishoboka? Oya nyine, umenye ngo uryamye hano tumusangira. Undi kwemera ko niwe uri wenyine. Seriye man. Eta pesa. Oya mani, njye ntabwo bikunda. Ntabwo bikunda. Se man, Prince man wawe. Zana uruhumbi, zana agahumbi, yewe nyazana muri cyuma ndumviriza nabwo. Numve niba kimeze fresh nanjye. Umuntu w'umugabo man, ngo ushaka kumviriza man. Kumva ko kimeze neza rero nanjye nzagire. Hari umuntu ari kugucisha mu ijisho man, ntabwo ari fresh no. Nzagire neza. Umuntu w'umugabo man, ngo uraza byo kumviriza. Zana abana. Se umunsi man nawe wakwirukanye man, ko n'ubu. Zana nyibarire sha. Warayaho man, watuje ko ndibuyagure. Njye ndumviriza, tumvikana, ndumviriza ndahagarara ku rugi. Se man, ufite imyaka ingahe? Niyo nari mburama. Uyu ufite imyaka ingahe man? Ntamaze. Uretse ariko. Zana ndongeraho agahumbi muri Twumvikane Prince, twumvikane, turi abantu b'abagabo. Nta bintu byo kuvuga ngo urukumviriza umwana wanditse ubwo wasohotse agasanga urutwe uraho uragwanitse ngo urukumviriza man. Umwana w'abandi se wandi si ugiye kumubagira mu nzu yanjye se nishyura nyir'ibyondo? None se ngo wahaye ibipapuro? None se 1000 cyishyura inzu? None se nyishyuye ukwezi cyangwa nyishyuye iminota 30? 1000 cyishyura inzu. None se nyishyuye ukwezi ndayiraramo? Hari uburyo uri bunteke. Ndongeramo agura akuma ka danger man, imikino yanjye ntabwo nyikina. Twumvikane Prince, seriye, nimba utabishaka kuvuga ngo Ndabyumviriza. Oya, ibyo byo kumviriza. Ndavuga ko kugenda 1000. Subiza amafaranga yanjye ntarebe. Yayahe? Shaka utandenza amavi man ku mafaranga bro, nakubwira ko kibiri wallahi nkajya mu karoge no. Gasi ndajyana mu gikoni hari. Umuntu w'umugabo, oya, nta by'igikoni man, ugomba kujya kure yanjye, umwana wawe akaba yisanzuye, kuko rega nanjye ngomba kuzana. Oya, rega ngo kumwemera ati nanjye mfite geto. Ese urumva najya kuzana umwana ngo mubwire ngo nakodesheje geto, ngo ni inshuti yanjye wa? Ntabwo ari bumbone, hano inyuma hari umukeka, ndibwikinge mu mukeka numva ko 1000 cyanjye. Iki? Cyane 1000 cyanjye. Ikihe? Nose njyewe ndi gupanga Wampaye. mara man. Gira vuba ugatwara urufunguzo ntarisubira, genda. Ariko seriye, nanjye nizera ko ibyo byibuze uri mu bibrage bya byandi bisanzwe. Akoze anza kumva ko kimeze neza sha, nanjye ejo bundi ntawamenya, from nowhere ashobora kuzagira. Wagira ngo rubunze mu byo. Iki agaja nanjye ndabategereza aho numva ko kimeze. Nushaka unampeho mwana, ngenda gukubita ikibintu unyongereho mpeho nanjye. Nkumbuye ka gakobwa, haguruka, nkumbuye ka kazuba, zuba zuba. Iyo ndi kukureba numva ntabwo naryama. Icare buke, icare buke, icare buke uko oh. So ureba shana izina ry'Imana, iri zuba zari kopi, kuko ubwawe ndakureba nkabona umuco rwose muritse umutima wanjye, none narabuze kuva navuka. Sha nawe umbeshya pe. Maze rero insanganya mukuru ko ngukunda. Gwiki? Ndagukunda. Reka reka, umusaza nkawe. Bisiye mukuru, najyaga nkubona nkabona ufite umutima mwiza. Nyiri umutima mwiza ndawufite. Sinaguha mu rukundo. Ntabwo nakundana n'umusaza nkawe. Reka nje nzagukunda, sibyo? Urutishe kibasumba cyanjye kimwe cyambyariye abana bangahe? Urumva naruta ikibasumba cyawe rero? Izina ry'Imana, nakwicaza mu mutima wanjye, sibyo? Ukururuka ukicara ugahama, sibyo? Babarira. Reka nkubwire, urumva bagukunda kubesha, noneho njyewe ndaje kugira ngo nkubere intebe yawe. Ujye mwicaramo wumva uranyuzwe. Njye ntabwo nakundana n'igisaza. Ye muko nuko nguko undenje. Ni umusaza, ntabwo nakundana nawe. Ariko se mwako witwa Keza, nanjye nkaba nitwa Ngarambe, sinumva yabo. Si wakaza tukahamagana amagambo mara ubundi tukuza urukundo. Ese ubwo nta nubwo uba wumva izina ufite? Umva Keza na Ngarambe. Ubwo ushatse kumbwira ko bitashoboka sha? Ntabwo byakunda pe. Nuko nguko uteye? Nuko nteye. Oya bivuge neza. Nari nzi ko uje undirimbira. Oya we. None nguje kumbwira ngo uraho. Ni sinakuririmbira gukagira ngo bigende bite? Ahe ntago. Ushatse kumbwira yuko ibyo narimbye byose byapfuye ubusa? Byapfuye. Njye mbwiza ukuri mbwira ngo ibyo narimbye byose byapfuye ubusa. Umva ntago njye nakunda n'umusaza nkawe. Ubwo se urabona mbabarira. Ntago nakunda. Ndasebetse mbese guca meze ndasebetse. Urasebetse nyine. Turashanye nyakuru guca meze ndasebetse njye mbwira ngo ndasebetse. Ndasebetse. Muri make nta kintu twapanga ntacyo twavugana. Ntacyo twapanga. Njye kubibwira umugore. Buretse sha uraza kubibona ndaguteza umukobwa bw'iki gihe mwabaye utesha. Garuka n'umubwire. Garuka n'umubwire. Ariko reka nkubwire nanjye ijambo rimwe. Ngiye kuguteza umugore wawe byose bijye hanze. Uraza gutereta umwana ubyaye kabiri. Ugiye kunaza umugore? Umugore si umugore yantwara iki? Ariko nawe namubwiye yuko izina ry'Imana wange nzagukunda. Sha mbonye ikibi cy'ibisaza uzongera unamenyere. Umva sha garuka nkubwire. We namubwire ijambo rimwe sibyo? Umuntu wese ariko nakubwiye. Ndasubiramo amagambo rwose sibyo? Umbwiye ngo ntabwo nkunda mbimenye sibyo? Njyewe mfite intimba umutima wanjye itazava inkamyemo sibyo? Njyewe niyahure birangire. Wambwiza ukuri nkagenda nkafata inda ngacokoshera sibyo? Nkagenda nkapfa sibyo? Ariko ndagukunda ni nkubwira ngo ngukunda umve ko ngukunda. Njye ntabwo nkukunda rero. Ntabwo nkunda. Ariko mu gitabo cyo mu rutoki uzi ko atari amakoma. Ikibi ni ukubona iritaratobotse. Impamvu amakoma yose ari mu rutoki arimo menshi pe, ariko ntabwo wapfa kubona iritaratobotse. Sha ngiye kukurambika. Urukumva ngiye kugukubita ngo usonze ku buryo n'umunsi nagumye. Ndasebye. Ewe mana we, Yezu we rukirama. Dore nyashi, dore nyashi, dore nyashi, dore nyashi. Mwumva se Nairobi waraye.